urabona ukuntu ukesha fresh se urakeye kabisa mani ravisi ndabona uramutsindiye pe ingo se kubona ari fresh man urabona ukuntu ukeye ariko cyakoze urankomye mwana urankomye noneho umva nkuraburire reka mbaze ngende ndebe ukuntu hari hameze urumva ndahita nkuza nkubwire twinjire gera urebe man reka ngende mbaze ngupreparingire sibyo ko nta kibazo cyabona gera urebe Sabaga tukajyana. Tujyana he? Ni ngombwa musanze tujyanye tugenda. Mani mfite ubukwe na mama. Ubukwe bwa ntabwo bwitayeho. Kimo? Please. I beg you. Ntabwo dutinda turabona. Ese Joanna, umugabo wari he? Mike ko twamubuze. Abashyitsi mwebwe bategereje. Mike ko namuhamagaye se akabambwira ngo araje kanongere muhamagare none. Nariri. Yesu kutangiye kurasa. Umva reba hano uranyicira makeup turarwana. None se do nimero ntayiriho. Nise kuba ntayiriho bivuze iki ntago bivuze ko atari buze. We humura araje mu kanya. Nuko ngiye ndi kwibaza ari he? Yatinze abashyitsi niwe bategereje. Nese nyine igihe namuhamagariye ubu nge namenya ari he ku. None se bivuze kurira? Nese ubare. Nese nani barayapare ufite? Kanyamagare nayo numva. Jona nyumva hano we ndumva ibi ntago bivuze ko ubukwe bupfuye uri kunyumva tuza Mike araza ndamwizeye sibyo Nese araza ryari ko yatinze we tuza ariko yatinze se yatinze we tuza wenda ushobora gusanga ari nk'ibintu yagiye kukugurira kaka gift ari bukoza Nese arajya kugura ibintu cyangwa telefone ugasanga zabazemanye we tuza bari mu nzira bari kuza ahubwo reka ndebe ibintu nakiza bari abashyitsi Deka nkubwira uranyicira makeup nge nawe turarwana. Byamfasha umwanya kugira ngo nzigusige. Ndumva umutwe ndiye. Ndizera neza ko ino message nayibona. Arahita sara kabisa. Nyuma yako senda cyahije. Bien, alors on va aller. Allô? Mama. Oya. Wapi byarangiye maze guko. Aya masaha turumva ibintu byawe naba nkiri he. Oya namutwaye njyana ahantu muhereza bya binini bari wamaye. Mpita muhindurira imyenda nyine muvanamo yuko yari yambaye kugira ngo hatagiranye n'abantu bakomeza kubibona. Wapi ukuntu avuye mu burambe ntabwo ariko nawe cyambaye. Kano kanya turi mu rugo nyine ubwo ngiye kubyitaho gusa icyumba turimo ntugifungure. Ndabizi papa ashobora kuza yasaza. Ndabikora mwana ndabikora. Nizera abana. Telefone kamenye phone. Kuko manu uyu mugabo ari nawe agiye kunkorera amabara. Hari uvuye aha ambwira ngo naramwanze none ndebera nuriya nawe. Gusa ibi bintu nkoreye ni ibiki koko? Ndumva message.
Joanna, urabizi nigeze gukunda. Yewe nagusezereje n'ibintu byinshi. Nagusezereje ko tuzabana kuko ntwitiye mfitiye umwana. Ariko nasanze ndi kwibeshya. Ndi kwibaza kugira ngo nshimishe undi muntu. Rero niba ari umwana dufitanye, nzagufasha kumurera. Ariko unyemerere nkurikire urukundo rwanjye rwa nyako. Uwo ni wo mwanzuro nafashe. Kandi nizere ko nta kintu. Mana we. Kandi nizere ko nta kintu. Mana we. Isimbi. Nibiki John habaye iki? Bigenze bite? Wemba barondera. Muzi bigenze bite wowe? Oya reba message wanyoherereje. Ihangane no. Ihangane. Ni ibiki kuko mbaye ku mutwe. Reba hano. Tuza. Ihangane nukuri John. Mwese uragira ngo nkore iki koko? Sinagari ngo urashaka no kwica umwana wawe se? Ushaka no kwica umwana wawe? Nusibini ibiki koko. John watuje. Ubu urashaka uyeriko. Nizashaka no kwica umwana wawe wowe? Niba yaragiye ariko ntabwo bivuze ko ubuzima bwawe burangiye. Oya webe ni ibiki koko. Ibi ni ibiki se wandi bagenzana? Ubwo bwanjye burapfuye. None se ni ngombwa ko wica n'umwana ari bukunde no kwigira ariko? Yewe. Najaka pe. None se ibindi bikiri kwigira? Uba mezi umaze urwana nawe iki nicyo gihe kigeze cyo kugira ngo umwice? Nese ubu koko nagomba ukuntu bankateye ku munsi wanyu. Urabizi? Kajya kureba mama. Akose ibi bintu ubona ari ibiki? Ibi bintu rero twaje hano mu gitondo ariko ndabona nta sura birashagaraye. Cyangwa umugeni ndimo kumubona. Urabona uko buri bube? Rero mfite ubwoba ntakubeshya. Uyu mwana nkurikije ukuntu yitondaga ku ishuri n'ubuzima bwose yabayemo, none akaba ageze n'igihe cy'ubukwe natangiye kugira koba nk'umubyeyi. Numiwe ubu nayobewe ibintu ibyo ari byo, hari ibintu birajagaraye, abantu buri wese ari mu bye. Nese mu gitondo twabonanye ari kumbwira nyine ngo ameze neza, nanjye ndamubwira felicitation ndamukomeza mu nama nkeya, ariko ndumva natangiye kugira koba, sinzi menya hari ikintu cyabaye. Hari ikintu cyabaye kuko dutegereje umwanya munini. Sini ibikiko umukobwa wanjye arambabaje. Reka dutegereze turebe, nk'ababyeyi nyine nk'umuntu wadutumye tugomba kwihangana. Kundi nzaba ndeba ukamuba hafi kugeza ku munota wa nyuma ko nyine kuko aradukeneye ngo tumukomeze. Umva icyo cyawe iwanyu ni iki? Umuhungu we namutegereje namubuze hano rwose, umugeni ari kurira, bimeze bite? Nanjye namusize arimo yitegura na mugenzi we, ntabwo nzi gusa icyo nzi cyo nuko arimo kwitegura kandi uzi ko uruzi nta kintu bikubwiye? Uruzi nta kintu bikubwiye? Ujye ubona ko ntacyo bimbwiye. Ndire se ndamutegereje nawe nkuko mutegereje. Rero n'ubu rwose iri kompa. Nanjye namuhamagaye ntabwo iri gucamo ariko araza we. Reka dutegereze turebe iminota mike cyane, sibyo? Kumbura bataye umutwe ariko bimeze bite? Ariko wanapfushije kuko kangwa nataye umutwe we natwe. Ngiye ntabwo bwapfuye, nta nubwo burana napfa kwazwishwe nande. Jewe umukobwa wanjye aratwite, wese ikibazo ufite ni ikihe? Nese umuhungu wanjye muteye inda. Tuza abana byoroshye twari ibintu gake. Bihangayika. Bikose. Bose batangiye kurambirwa, abantu baje barigendera barasigaye ngakuntu bangana. Twese turi hano nta bararambirwa hize. So abagabo nta kintu mwitaho rwose mama yanjye. Tuza abantu tuza. Isi. Bigenze bite se kandi? Dasha. Bose ibintu ni ibiki? Mutwihanganire. Habaye hari ikibazo kibaye hariya mu nzu nyine. ibintu byahana akiri. Ibintu byaha nta gahunda bigira. None nzi ko atari twe twabyatsi tubura tubigenze gusa. Muraza muragiye nk'uko murabidusigiye twenyine. Fasha kutubona birahure gato. Fasha none batanze gushaka umuhungu wanjye. Haje ndaje. Neza ubwo ko muragiye mwese. Isimbi. Neza urambaza Bimeze bite? Umva nkubwire. Ikintu umva mba. Isimbi.
Joanna Joanna ese wabaye uri mu bindi koko Joanna kuki waje kwicara hano kuri Joanna wambabariye Joanna wanyumviya turi hano ukora iki koko tukureke se nurangiza ubigende gute Joanna tukureke bigende bite Joanna watuzukanye Ndeka ese Joanna wambabariye kukureka kugira gutya Joanna reba kanzu nambaye urebe ibintu byose bimbayeho reba kuva Joanna ndabizi birakuko ibi ni reba ukuntu nagowe Joanna ndakwingize basi mu buzima bwanjye bwose naragowe ngaho ku ishuri ngaho mu rugo birwa wampondagura urabona Joanna Swasi ari kuyibona reba ikintu cyatumye ahantu yavuye nawe urahazi n'ubukwe bwanjye burapfuye reka tumujyane mu rugo sibyo Isimbi mfasha ntabwo nabyemera we turabikemura yagize mu rugo sibyo ntabwo nabyemera we ibikoko bimbayeho ahantu hose naragomba Joanna Joanna watuzukanye ubundi uragira ngo ngukorere igikoko uragira ngo ngukorere wambabariye mbaze ukajya mu rugo reba ariko ikanzu nayo nambaye ikibazo ntabwo ari ikanzu Joanna kandi kubinyibiranye ntabwo bivuze ko ubuzima bwawe burangiye oya burarangiye ntabwo burangiye ntabwo burangiye ntidusakubwiye ko burangiye kuba Mayika agiye ntabwo bivuze ko ubuzima bwawe burangiye reba umwana uri mu nda aragukeneye gusa numva gutya agapfa nta kazi kare ko ufite ubwenge wowe uba ufite ubwenge bwo kuvuga ngo nta kazi ke ubu nta soni ufite zo kuvuga ngo umwana reba ukuntu uri kwigira Joanna ntabwo ubuzima bwawe burangiye ariko ubwo uri kwigira gute umwana wawe aragutegereje urangiza uvuga gutyo Joanna Isimbi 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 wabaye uretse nkakubwira Isimbi wanyumvisheho gato Isimbi icyangombwa ntabwo ari ukurira sibyo situwasiyo arimo Joanna uri kuyibona sibyo wamfasha tukamugeza mu rugo ibindi byose tukabikemura ariko ari mu rugo mama ndamubwirije yari yambwiye ngo muco yari yambwiye ngo murebe ntagira ahantu ajya none reba ibimubayeho ubuzima bwa mama ndamusobanurira iki Isimbi wanyumvishe Joanna ndakwinginze kangu Joanna ndakwinginze kangu Isimbi wanyumvishe icyangombwa ntabwo ari ukurira Isimbi sibyo fasha tubanze tugeze Joanna mu rugo ibindi byose turabikemura ari mu rugo sibyo reka tumujyane uragira ngo tugume yicaye hano ku muhanda reka tumujyane kwa muganga reba igihe cyose twamwigiye tugize Imana turamubonye mbese amarira araza gutangira Joanna reka tujye kwa muganga maze Joanna ndakwinginze